Shalom shalom abakunzi ba Elayo TV, twongeye kubasuhuza. Twagarutse kuri mikoro za Elayo TV. Ndabakunda cyane aho muri hose ku mpera y'isi, mu Rwanda, i Burundi, mu mahanga ya kure, mwese duhoberane guhoberana kwera. Haleluya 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 haleluya. Twagarutse rero tugiye gusobanura inzozi. Izi nzozi zo ndikumva zikaze. Kristo, gushimiye neza n'urukundo rwawe wakoze kuturinda. Tugushimiye igitondo cy'umugisha duhaye, habwa icyubahiro. Tugushimiye kujya ubana natwe kurutaho ene topestavo imigambi ya Satani turatwitse, ibyatwibagiza muri izi nzozi byose toka daimoni mu izina rya Kristo Yesu. Tuvuge tuyobewe ne kitado bene moste kota yabo n'umwuka wawe wera. Urakoze kugiye kubana natwe nyakubaha Imana mu izina rya Yesu, amen. Haleluya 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 haleluya. Ku bantu bashya ukigera kuri Elayo TV ukibona ibiganiro ujye sharinga no kubandi. Abantu bashya mukore subscribe cyangwa sabone, tujye tubana. Tugiye gusobanura kurota unywa itabi ene topesta keta. Iwe mana we, tuzajya mu ijuru kureba bariyo, tuzajya mu ijuru kureba bariyo, tuzajya mu ijuru kureba bariyo. Izi nzozi zishatse kuvuga iki? Kurota unywa itabi. Abantu barota bari kunywa itabi mwitonde mutazabura ijuru. Bivuga iki? Abakristo muri iyi minsi bakizwa ibintu bitandukanye. Akizwa inzoga, agakizwa ubusambanyi, agakizwa AB, agakizwa mbese ibintu bitandukanye, akagenda akizwa ibintu bitandukanye, ariko ugasanga ikintu cyitwa amagambo yaramunaniye. Iyo urota uri kunywa itabi bishatse kuvuga iki mu buryo bwo mu mwuka? Kunywa itabi rero bivuga kubugira amagambo. Byumvishe, umuntu urota anywa itabi ugira amagambo. Ni amagambo Imana ibiri kugenda ikurega. Amagambo ugira muri korari, amagambo ugira mu bakristo, uteranya bene so, ugira kwa pasitori, ugira mu baturanyi. Kurota unywa itabi ubugira amagambo. Imana ibiri kugushinja restokestavo enemonia. Amagambo ugira rero kizwa neza. Ukizwe niba warakijijwe ibyo byaha bikomeye n'ayo magambo nayo. Abakristo bo muri iyi minsi bakijijwe ibyo byaha bindi bikomeye byose, ariko amagambo yarabananiye. Igihe tugezemo ni icyo gukizwa neza n'ayo magambo, ugakizwa n'amagambo. Mva n'umuntu ugakizwa kandi ugasanga aho muri mutaramye dirija, mutaramye umukristo, oya, ibyo bintu Imana ntabwo ibishaka. Kizwa n'uwo munwa wawe rero. Uwo munwa wawe nawe birakenewe kukizwa, nawe ukakira Yesu umwami. Mwabona warabatijwe ibindi bice, umunwa utarabatijwe. N'uwo munwa wawe nawe ukizwe mu izina rya Yesu. Abyumvise. Imana ibaho umugisha rero. Shalom shalom. Nimero yanjye ni 078 414 994. Ndumva ariyo. Noneho ukampamagara ushaka gukizwa, ushaka kwatura, turagufasha. Shalom shalom. Ndabakunda cyane, amen.